Mu bisanzwe umugabo niwe utanga igitsina. Nk'iyo atanze kromosomu wa icyo gihe ubyara umuhungu, ariko iyo umugabo n'umuco atanze ine ya X iki gihe umugore abyara umukobwa. Tuba tugiye kubibereka rero, kuko akenshi amahirwe yo kuba wabyara umuhungu cyangwa se umukobwa aba ari 50/50, kugira ngo mukurikire kano gatabro kugira ngo musobanukirwe kurushaho. Ni ukuvuga ngo ahangaha reka dufate yuko uyu ari umugabo, hanyuma uyu ni umugore. Ni ukuvuga ngo iyi X ni iy'uwaye bivuze umugabo, hanyuma iyi X ni iyi X nabyo bivuze umugore. Bityo iyi X yo ku mugabo nihura n'iyo ku mudamu, iki gihe uzasama umukobwa. Hanyuma n'iyi niyongere gahura n'iyi, nanone iki gihe nabwo uzasama umukobwa. Tubone abakobwa babiri, hanyuma iyi Y nihura n'iyi X iki gihe uzasama umuhungu. Niyongere gahura n'iyi nabwo usame umuhungu, ubone nanone abahungu babiri. Bityo iki gihe uzabona ko mu bana bane uzaba ufite, iki gihe babiri bazaba ari abakobwa, hanyuma abandi babiri babe ari abahungu. Bityo rero biguhe amahirwe yuko 50/50 ushobora kubyara umuhungu cyangwa se umukobwa. Hanyuma hari uburyo ushobora kuba wakoresha bukaba bwakongerera amahirwe yo kuba wabyara umuhungu cyangwa se umukobwa ku bushake bwawe. Nk'uko bisanzwe hariya twari tubiberetse mu buzima busanzwe, ariko noneho ndagira ngo mbereke uburyo bwizewe bw'uko wenda ushobora kuba wabyara umuhungu cyangwa se umukobwa. Ikintu cya mbere ugomba gukora, nk'uko ubushize twabagejejeho ikiganiro cyerekeranye n'uko wamenya igihe cy'uburumbuke cyawe, nicyo kintu cya mbere wakagombye kumenya kugira ngo ubashe kuzuza ibyifuzo byawe. Kugira ngo rero ubashe kumenya igihe cy'uburumbuke cyawe, nuko ubanza ukabara amezi atandatu yose, ugenda ureba igihe ubonera imihango ku itariki yabanjirije iyo ubonaho imihango, akaba ariwo munsi wa nyuma usoza ukwezi kwa mbere, hanyuma itariki wabonyeho imihango igatangira ukundi kwezi. Bityo rero ubwo urabara urumva, urugero wabaze usanze ku munsi wa mbere ukwezi kwa mbere ni iminsi 28, ukwa kabiri ni iminsi 29, ukwa gatatu ni iminsi 32, ukwa kane ni iminsi 27, ukwa gatanu ni iminsi 29, ndetse ukwa gatandatu nako usanze ari iminsi 33. Iki gihe rero ni ukuvuga ngo nk'uko twabibonye ubushize, wenda tubinyuramo twihuta, igihe uzafata ukwezi kunini, ubwo ni ukwagize iminsi 32, hanyuma ukuremo 11 ubone 21, wongere ufate ukwezi kwagize iminsi mikeya, ni ukwagize iminsi 27, ukuremo 18 ubone 9. Bityo igihe cy'uburumbuke cyawe ni ukuva ku munsi wa 9 kugeza ku munsi wa 21. Hanyuma rero ahangaha kugira ngo ikintu ubusabwa, urumva ntabwo wakoresha nk'ibyo turi buze kwereka ngo wagira ukwezi kudahindagurika, ahubwo wowe ikintu wirebera ni iki? Ikintu wirebera ni ukugira ngo umenye igihe igi byasohokeye. Bityo rero ni ukuvuga ngo kugira ngo umenye igihe igi byasohokeye, uzabibwirwa n'uko uzabona ururenda rusa nk'umweru w'igi rusohoka mu gitsina. Ibintu biruranga ni uko ruba rworoshye kandi rurenduka. Iki gihe rero ushobora kuba wagikoresha kugira ngo ube wakora imibonano, bityo ube wabyara umwana w'umuhungu, kuko icyiza ni uko ukora imibonano kuri uyu munsi wabonyeho uru rurenda rusa nk'umweru w'igi rusohoka mu gitsina. Iki gihe nibwo wakora imibonano, bityo ukaba wabyara umuhungu kubifuza kubyara umuhungu. Abangaba rero ni kuri babandi bagifite ukwezi kugenda guhindagurika. Hanyuma ku bafite ukwezi kudahindagurika, we ni ukuvuga ngo nawe ntago wahise umenya yuko ufite ukwezi guhindagurika cyangwa se kudahindagurika, ahubwo nawe urabanza ukabara amezi atandatu. Ukwezi kwa mbere urabaze ubona iminsi 28, kwa kabiri ubona iminsi 28, kwa gatatu ubona iminsi 28, kwa kane ubonye nako iminsi 28, kwa gatanu nako bigenze gutyo, kwa gatandatu nako bigenze gutyo. Ubwo rero iki gihe uzaba ufite ukwezi kudahindagurika. So kugira ngo rero umenye igihe cy'uburumbuke, hari uburyo bubiri ushobora kuba wakoresha
uburyo bwa mbere ariko by'umwihariko turagira ngo tubereke uko wamenya igihe igi ryasohokeye mu buryo bukoroheye. Ariko uburyo bwa mbere ushobora gukoresha kugira ngo umenye igihe cy'uburumbuke ni ugufata ya minsi 28 ugakuramo 11 hanyuma ukabona 17, ukongera ugafata ya minsi 28 ugakuramo 18 hanyuma ukabona 10, bityo ukabona ko igihe cyawe cy'uburumbuke ari ukuva ku munsi wa 10 kugeza ku munsi wa 17. Si ibyo gusa, hari indi formule ushobora kuba wakoresha aho ufata 28 ugakuramo 14 bityo ukabona 14 hanyuma wamara kubona 14 iki gihe ni umunsi intangangore izasohokera. Uyu munsi wa 14 nibwo intangangore iba yasohotse. Kuri buno rero twese kudahindagurika ntabwo bigenda biyoberana cyane. Aha, kugira ngo umenye rero igihe cya cy'uburumbuke ni uko intangangore nk'uko twabibonye ishobora kuba yamara amasaha 28 ariko ni ukuvuga ngo kuri wa munsi wa 14 ishobora kuba yategereza iminsi 2 kugera kuri 3, niyo mpamvu wongeraho 3 ukabona 17. Hanyuma intangangabo nazo zishobora kuba zategereza intangangore iminsi igera kuri 5, bityo uzafata 14 ukuremo 4 ubone 10. Ibingibi rero bikaba bivuze ko kuva ku munsi wa 10 kugera ku munsi wa 17 ari igihe cyawe cy'uburumbuke nk'uko twabibonye haruguru. Urabona ko rwose bihura nta kibazo. Ku bantu bafite ukwezi kudahindagurika, iyi foromire nayo mwayikoresha mutibiye mujya muri iriya mibare myinshi cyane, kuko cyane ko hari n'ingenzi kuhita ibereka umunsi intangangore izasohokera. Reka tudatinze rero tubasobanurire noneho uko mwabigenza kugira ngo mubyare umuhungu, haba bariya bafite ukwezi guhindagurika ndetse n'aba bafite ukwezi kudahindagurika, n'ubundi nta mpinduka zihari kugira ngo ube wabyara umuhungu. Sibye ko nko ku mukobwa bishobora kuba byahinduka ku bafite ukwezi guhindagurika, ariko ku bafite ukwezi kudahindagurika tugiye kubereka uburyo wabyara umukobwa ndetse n'uburyo wabyara umuhungu. Reka dukoreshe rero iki gishushanyo. Nukuvuga ngo nk'uko twabibonye kuri babandi bafite ukwezi kw'iminsi 28 twabonye gukuramo 14 ukabona ko intangangore izasohoka ku munsi wa 14. Ubu ni ukuvuga ngo ku munsi wa 28 ku munsi wa mbere wawe uboneye imihango urabona umunsi wa 14 uri hano. Hanyuma rero numara kubona ko igi rizasohoka kuri uyu munsi wa 14 cyangwa se intangangore, nk'uko twari twabibasobanuriye mbere twababwiye yuko intangangabo akenshi iba igizwe n'amoko abiri y'intanga. Hari intanga ya X, iyi ntanga ni intanga y'umugabo itanga umukobwa, hakaba n'intanga ya Y, intanga y'umugabo itanga umuhungu. Ibi rero bikaba biduha ko umugore we agira X, ibi bivuga ko umugore ntago ariwe utanga igitsina ahubwo igitsina gitangwa n'umugabo, kuko umugabo agira ya X ndetse n'iyi Y, kandi iyi X n'iyi Y nizo zitanga igitsina. Bityo rero kugira ngo ube wabyara umuhungu cyangwa se umukobwa, ni uko izi ntanga z'umugabo X na Y ziza zikaba zahura n'imwe muri izi y'umugore X. Ni uko ngo imwe muri iyi umugabo yatanze niyo izatanga igitsina. Natanga X iki gihe uzabyara umukobwa, natanga Y iki gihe uzabyara umuhungu. Rero tugarutse gatoya ku biranga izi ntanga z'umugabo, ni uko iyi Y irihuta cyane ariko igapfa vuba, hanyuma iriya X yo igenda gake ariko igatenda gupfa. Akaba ari nabyo bigira uruhare cyane mu kuba ushobora kuba wanabyara umuhungu, kuko nk'iyi wayitanga umuhungu kuba yihuta biyifasha kuba ishobora kuba yagera ku igi mu gihe ryamaze kugera ryamaze gusohoka mbere y'uko iriya X iyigeraho. Nuramuka rero ukoze imibonano igi ryamaze gusohoka, kigeni kwa ngo iyi Y izihuta cyane ihite igenda, bityo uhite ubyara umuhungu.
ikindi ngira ngo wenda turebeho nuko tugarutse kuri ya mbonera hamwe yacu nkuko twabibonye twabonye ku gihe cy'urumbuke ari umunsi wa 10 kuva ku munsi wa 10 kugera ku munsi wa 17 ubwo bivuze ngo 10, 11, 12, 13 14 ahangaha rwose nkuko twabibonye ufite amahirwe 50/50 yo kuba wabyara umuhungu cyangwa se umukobwa hanyuma hariya hirya mu kindi gice ho ushobora kuba wabyara umuhungu gusa hari ahantu ku munsi wa 15, 16 kigiye niwe ushobora kuba wabyara umuhungu ariko iyo bigeze ku hagati y'umunsi wa 16 n'umunsi wa 17 iki gihe intangagore akenshi ikunda kuba yapfuye akaba ariyo mpamvu yego izahita arapfa kuko ishobora gutegereza iminsi 2 kugera kuri 3 ariko akenshi mu masaha 28 iba yamaze kwiciraho bityo icyaba cyiza rero ni uko wakora imibonano muri iyi minsi 2 iminsi 3 umunsi wa 14, 15 ndetse na 16 kuko akenshi uramutse utegereje kugera ku munsi wa 17 ushobora gusanga intangangore yapfuye so kugira ngo rero ubyare umuhungu ni hariya ushobora kuba wabikora hari ahandi rero ushobora kuba wakora kugira ngo ube wabyara umukobwa ku bishaka kubyara umukobwa ni ukuvuga ngo tuvuge niba ugize imibonano ku munsi wa 10 nugira imibonano ku munsi wa 10 ni ukuvuga ngo iki gihe x na y zose zizagenda zihagere aho zitegerereza ya ntangangore kuko izaza ku munsi wa 14 hanyuma iyi y cyangwa se yayindi itanga umuhungu izajya kugeza ku munsi wa 12 ihite yipfira ku munsi wa 12 izahita ipfa so hanyuma niba yapfuye ikizaba gisigaye ni uko hazasigara zino x ubwo bivuze ngo ku muntu wifuza kubyara umukobwa kuri uyu munsi wa 10 umunsi wa 10 ni umunsi mwiza kuko iki gihe n'umunsi wa 11 nabyo birashoboka kuba wabyara umukobwa hanyuma iminsi yindi isigaye kuva ku munsi wa 12 ndetse na 13 iki gihe waba ufite amahirwe 50/50 yo kubyara umuhungu cyangwa se umukobwa reka nsoze mbabwira yuko mu badamu 100 bakoresha buno buryo abadamu 75% bigenda nk'uko babyifuza bakabona igitsina bifuje kubyara hanyuma abandi badamu 25% ntabwo bibakundira bitewe n'ibibazo byinshi bitandukanye gusa icy'ingenzi ni uko hari igihe umuryango w'umugabo ukunda kubyara abahungu cyangwa se kubyara abakobwa cyangwa se bitewe n'uburyo umugabo yabayeho cyangwa se n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye njye mwari kumwe nitwa Munyanziza Stefan ikindi kandi ukeneye gukomeza kudukurikira wadusura ku rubuga rwacu rwitwa Imenye Mubyeyi kuri YouTube bityo ukabona amakuru menshi yerekeranye n'ubuzima bwawe murakoze ntabwo bikigoranye cyane kugira ngo ube wabasha kubona amakuru yerekeranye n'ubuzima bwawe by'umwihariko ubuzima bw'imyororokere ikintu usabwa cyonyine ni ukujya kuri YouTube hanyuma ukandikamo Imenye Mubyeyi umara kwandikamo Imenye Mubyeyi ukabona list y'amavideo menshi ikintu cya mbere ugomba guhita ukora ukihagera kugira ngo ujye ubona amakuru yose yerekeranye n'ubuzima bwawe ni ukubanza ugakora subscribe umara gukora subscribe ugakanda kano ukazogera kugira ngo amakuru azajya aza ujye uhita ubasha kuyabona hanyuma umaze kugakirika uraza ukarebamo video imwe ushaka kureba hanyuma ukayikirikaho ukayifungura ubundi ukayireba